Ibaze nk'iyo dufata. Babangutse tukagenda mwana. Ese muri iriya nyubako ndabona iyi weekend iba yarangiye? Umva mbese. Nyine se ko ari mwe mubimenya? Ariko rero ngiye kuzagabanya abakozi. Wagabanyiriza iki se kubona akira? Ahantu tugeze ni mu mafinisage, nta bakozi benshi nkeneye. Ariko icya mbere ni uko akanjye ko karimo. Umva mbese. Kawe witwara neza. Uzanjye. Ahubwo se uyu munsi reka nkwere Eh. kuri kariya gahanda kari ahitse, hari abantu nshaka kujya kukwereka. Umva mbese. Ntareba, ariko nyine nizeye ko bitaninze kuko uzi ko Twihute. mfite umugore mu rugo kandi. Twihute. Umugore se sha, umugore twe ntitubafite. Rero nshaka Umugore karo, umugore ni uwatetse neza. Nshaka kuza kugeraho nyine kare, nawe urabyumva. Nawe ujya unaganira n'abandi bana. Ariko iriya nyubako nshaka kuzayibona yagize ite? Byarangiye. Ewana yarangiye. Sawa. Si ubwo nuko munsuhuje. Umva mbese. Umeze neza uyu munsi ko mbona muri kubyangura? Byataye Scott. Abo bantu basuhuje. Umuntu wanyu udahoberana. Iyo nagira ngo tunyurane hano urebe no kuri aba bana batoya, kuba tunyuze hano ngo dusuhuze, kandi nawe ntabwo uri umwana. Umva mbese. None se bano urumva uzi ko nawe se mfite umugore kandi naza muri ibi bintu. Ngo nzi ko. Umva mbese. Umugore. Yewe niba None mfite se umugore, uzi ko umugore? naca. Ese twe ntabwo turi abagore? Mwe ntabwo turi abagore? Urumva njyewe Bakugita idoromo. Umwana ntabwo ari menshi. nsanga niba mwari muri kujya. Ah, umugore wawe, dore se umugore wawe barahagaze. Ejo tuzaba. Umugore wawe arahagaze nk'uyu mwana yica umugisha ko muhemba menshi yarakushaka. Rwose caho caho. Ejo nzaza. Niba utanabiri mu Mba nkubwire. Ntunyirukane. Umva mbese. Nuza n'ubu bw'ejo mu gitondo nahita mwibuka. Aya ntari icyo uzanyaka cyose. None se kari akadage ku kirundo utuzaniye abantu? Ambereye imbwa, ariko nta kundi. Agenda buriya nawe uba turaburije gaswe. Urashize none. Yangana umunsi ndakorana n'uyu. Umva mbese. Si byo se kandi? Nta muhungu amaze igihe yarashatse, ariho yaza mu nda ya gute ubundi? Abantu batawe umutwe. Reka nze maze njye kwifatira agafuka kanjye. Ubu ndabizi n'umugore wanjye yankumbuye, naho bariya ari muri ya soko, njye nabivamo kare kare kare, ntabwo yaba ari byo. Waruje? Yabizi. Meze bite se? Banza ngwe, banza ngwe. Ariko se nabonye. Banza ngwe. Muraba neza. Yereka shaza aragukumbuye. Umva mbese. Sindikubwiye ko yagiye. Yagiye koko? None nawe uhari? Ashobora kuba mu kanya aje. Bibaye byiza twagira vuba. Reka tugira, nta kibazo. Wow, sibyari neza se? Urakoze ahubwo mani, noneho uwo mugabo nawe narabuze umuntu. Ibaze nk'iyo dufata. Nzagufata n'ikindi gihe. Ntambonera uretse nze nkwereke. We Fani! Fani! We. Soni wa mugingo. Ah, ntukaze we, ntukaze ntuka. Umva mbese. Mbwira niki nakora, niki nakora ku buryo unzanira abagabo mu rugo? Ahubwo se ukora Iki nakora. Ukora iki? Niki nakora? Nyine ukora iki? Ushaka nziyahure, urashaka iki? Ubundi se habaye iki? Ariko none se reka nkubwire, ariko chéri, ni ukuri nta kintu cyabaye. Umva mbese. Wa muntu twariganye. Wapi, kuba twareganye ntabwo bivuze ngo twakoze ibintu, sibyo? Mbese ubundi hari ubwo cyashizeho, reba ntabwo ikihe cyemezo, uru rugo rwarananiye nta n'ubu. None se bivuze ngo ntahe? N'imisambi yawe nzajya nemera ariko imifuka y'akazi nta mugabo wananiye. Jewe nanjye nta hantu njya, nta hantu Se mva imbere vuba vuba. nta hantu njya. Ni ahantu ujya kubera, ni ahantu ujya kubera. Ah, uragenda yakutera.